imana ihita itera intambwe n'ibirometero bitabarika imbere ikagenda ikemura ibibazo twagahuye nabyo imiryango yacu yagahuye ibihugu byacu byagahuye nabyo ni ngombwa rero gukomeza kuzamura urwo rwego hanyuma ngo amubaje ati nkumarira iki Nehemiya yahise asenga imana imana imuhereza igitekerezo cyo kubwira umwana ati nyagasani abamugireho ubuhake yohereza njye kubaka igihugu cyacu muri make iyo usenze imana iguhereza vizyo nidusengera igihugu niho uzajya ubona imana iyobora abayobozi bacu ikabaha ubwenge vizyo 2020 tuvuyemo buriya ntugiye n'ubwenge bw'abantu gusa buba buri mu bwenge bw'imana kuko abera barasenze bitangiye igihugu bagikunze baragisengera na ambasaderi b'imana yo mu ijuru mu isi no mu bihugu byabo tujye dukomeza duhaguruke kandi tutarambirwa duhozeho tugira amakesha tugire kwibature tugira ya saa sita tugira yo kumugoroba tugira yo mu rugo iwacu amasengesho n'imbaraga zimenagura ubusabwe n'ubutwa n'imbaraga n'uburuzi bwa satani hanyuma rero reka nongere nkubwire ngo nkunda umugabo witwa Dawidi nijoro turi gusenga n'abana uko tugira amateraniro yacu mu rugo buri munsi saa mbiri n'igice twasomye Dawidi mu Izaburi igice cya gatandatu tubona ukuntu Dawidi yabwiraga Imana Dawidi ntabwo yigeze yibagire ko Imana iriho oya nubwo yabaga ari mu ntege nke nubwo yabaga yaburaye nubwo yabaga yabuze ikintu cyose yabwiraga Imana ikiri ku mutima we akameneka reka ikibazo tugira ni ugufata ibintu ntitubashe kubwira Imana madamu wanjye niwe akunda kumbwira mfite ukuntu mvugana n'Imana nkibwira Imana ndavugana Imana bite se urabyemeye ukaganira nawe nk'umuntu uganira na papa wawe mana urabyemeye babyeyi yaje ku ishuri mana urabyemeye abana banyuko ariko hari icyo wambwiye ndabyibuka ndi muri mera neza mu Kigali mana abana we bazigishwa n'Uwiteka so igihe cyose nubwo naba ntari ngo nkoresha abana homework nubwo baba bari ku ishuri njya mbwira Imana ndawugani nubwo ndi safari Imana ariko nzi neza yuko wambwiye ko abana banjye bazigishwa n'Uwiteka nari naragira n'umugambi wo gushaka rwose ariko Imana yarabivuze kandi kugeza na n'ubu ngubu Imana yarabikoze nawe wiringira iyo Mana hembwa ati abana bawe bazigishwa n'Uwiteka ni ukuri ndashimira Imana kuko Imana yarabikoze abana ku buryo na n'ubu ngubu iyo abonye amanota 93 ararira avuga ati pourquoi papa urumva ntabwo abyumva aba yumva yuko agomba kubona ijana ku ijana so ibyo rero njya mbishimira Imana cyane suko ari abahanga mu bundi buryo ariko ni umwanya wo gusenga gufata tukabwira Yesu n'umuryango mugasenga uyu mugoroba rero mbere yuko twakira Bishop twasomye Zaburi gatandatu aho Dawidi yaba ngo reka duhere ku murongo wa kabiri aravuga ngo Uwiteka ntuncyahishe umujinya wawe kandi ntumanishe uburakari bwawe bwotsa gatatu Uwiteka mbabarira kuko numiranye bene hari ahantu bigera tukuma ariko tukuye dusaba Imana kugira ngo yongere ikore ibitangaza numiranye Uwiteka nyiriza kuko amagufa yanjye ahinda imishitsi umutima wanjye nawuhagaze cyane nawe Uwiteka uzageza he kubikundira Uwiteka garuka utabara umutima wanjye unkize kubw'imbabazi zawe aha niho twatinze cyane umutima ni ikintu gikomeye cyane biravuga ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose umutima nuba destabilize mubwiza ukuri yuko n'ubugingo ushobora kubura ariko rero rinda umutima kandi Imana yacu ziko izakora ibikomeye mu buzima bwacu reka rero nongere nkubwire ngo gatandatu hari ahandi hantu hadufashije Dawidi yavuze ngo kuko upfuye atakikwibuka ninde uzagushimira ikuzimu jya wibutsa Imana yuko igihe cy'amashimwe ari iki banyarwanda niba turi kuvuga ngo dusengere igihugu Imana yaradusezeranyije njya mubwira ukuntu sogokuru kera tukiri mu buhungiro turi hari i Bukavu yavugaga ati mureke mbabwire mugomba gusengera u Rwanda
yakumva tugiye mu bindi bintu byo muri icyo gihugu imbyino zo muri icyo gihugu ati mugaruke muri abanyarwanda mujye mufata umwanya musengera igihugu cyanyu kuko niyo abana banyu abuzukuru bazaba none ubu ngubu udasengera igihugu cyawe uziko ushobora kwisuzugura ariko ejo abana bawe bagahura n'ikibazo so dusengera imana dusengera igihugu cyacu kandi imana izihesha icyubahiro dusengera rero tubakira umukozi w'Imana data turagushima cyane uri imana nziza tugushima imbabazi zawe tugushimiye umunsi mwiza uduhaye tugushimiye imbabazi zawe wakoze cyane kubana natwe kuva dutangira ikiganiro harageze kutwakira umukozi wawe Bishop Nathan Gasatura tugushimiye data mwiza kugwinsanganya amatsiko atwigishaho kunda igihugu cyawe unagisengere mana turabizi neza ko igihugu ari ikintu tugomba gusengera tugomba gukorera tugomba kwitangira tugomba kuzirikana amanywa n'ijoro kugira ngo mana kigire amahoro witeka mana nziza duciye bugufi imana ikomeye mana igira neza kandi nzi neza yuko uri imana y'igitangaza ugiye gukora ibikomeye mu izina rya Yesu amen katwakira umukozi w'imana Bishop Nathan Gasatura tumaze iminsi hari imigisha idasanzwe turi kumubonaho Bishop tubahaye ikazi cyane murakoze karibu cyane rwose muvandimwe kandi inshuti yanjye inshuti y'imana amen Kamoso Eddy kandi Imana igumisha kugu muhati amen numwete ugaragaza hagati y'ibiba bitanoroshye kandi na cyane cyane kugira ngo uhiturire binyuze muri uyu muyoboro wa media ari umuyoboro ukomeye cyane kandi twabivuzeho hirya ejo nejo ko Imana yabiguhamagariye yego nanjye mfite ifite inkuru zanjye cyangwa ubuhamya bwabyo uko Imana yampamagaye kuvuga ubutumwa ndetse no kunyura kuri televiziyo nk'iyi miyoboro nk'iyi n'amaradiyo n'ubundi buryo ariko ni inzira umuntu agomba gushimira Imana kuko naba hari igikoresho Imana ikoresha n'umwanzi ariyo agerageza guharanira kugira ngo akoreshe ni media yego ari social media none ngize ari electronic media ari print media ari uburyo bwose urabibona ko niho umwanzi ibyo ashaka guhungabanya anyura muri media aho ibyo ashaka ibyiza nabyo bizima byubaka nabyo bikanyura aho ngaho rero ni uguhaguruka tugahagarara tugashobozwa n'Imana yo mu ijuru kugira ngo iduhe ubwenge n'imbaraga kumenya icyo dukwiye gukora igihe dukwiye kugikorera ndetse no kugira ngo dushyire imbaraga nk'umurimo w'ubwami muri iyi media umwanzi satani ntarushije kugira imbaraga gusa naho arushije itorero amen Imana rero Bishop wenda mbere yuko mutangira nagira ngo byibura mbabaze ko hari abantu benshi ba ejo bampamagaye ati tumaze iminsi tukubona n'abakozi b'Imana bamazi kera mu biterane babwiriza ukaririmba ukayobora kuramya no guhimbaza ati muzatubariza abo bakozi b'Imana ntibagaragara kuri social media ariko kuba wagize amahirwe yo kubabona muzatubariza ati ese hari gahunda ya lunch hour ati bya biye twagiraga saa sita mukaza mu nkuru za mukamara icyumweru mubwiriza ati mu by'ukuri ati hari icyo gihe tuzongera kukibona nibyo bambwira ngo mbabaze nimba iyo gahunda yabi hari uko ni umwanya abantu bafataga bagasengera igihugu hakabaho amaveye yo gusengera igihugu sinzi nimba hari icyo wasubiza kuri icyo kibazo mbere yuko mutangira babaza se ko nk'umuntu yajya anyuza ikiganiro kuri televiziyo cyangwa muri bya biganiro nyine n'igiterane nk'uko twabikoraga mu biterane nko kumwe twabikoraga mu nkuru nziza cyera saa sita bavuye mu kazi abantu bumva bari mu rugo mu ngo bakaza bagahimbaza Imana bakaramya Imana mukaza mukongera mukigisha nka bya bihe yego ngira ngo ibyo byava nyine kubera nkanjye ubu ngubu ubu maze gucyura igihe cy'umurimo w'itegeko wa diyoseze yego so byava uko abantu bakwiyegeranya bakiyoganiza bakaba babikora n'ubundi sinibaza ko ari ikigore nibaza ko ari n'intuza zitandukanye ahari abantu aho bahurira amahuriro atandukanye y'abantu ko bagira ariko ndibaza yuko ahari nange icyo kibazo nakigusubiza gato mvuga nti ese noneho ko uburyo bwo guhura na covid yajemo bigasa n'ibyangiritse n'ibi ni naho abantu batagishobora guhura cyane
abantu bakoresheje media nako kanye niyo yabi minota na 15 ako kanye katabaho cyangwa 30 ko gusenga no guhimbaza nijambo ry'iminota nk'itanu gusa nge ndumva icyo ari cyo nasubiza muri capacity yanjye ubu aho ngeze kuko iyo utanze diocese ubushobozi ubwo butanze ariko nakwitabira rwose ibiganiro igihe cyose hari hari amahirwe n'umugisha nk'ibi ngibi nk'uko mumaze iminsi mwarabimamagari murakoze cyane ariko rwose twashaka umwanya yes murakoze cyane dufite buri munsi saa sita ikiganiro cyo twisaha ihumure nyuma abantu benshi bajye wangu muza duhe lunch hour dushiraho indirimbo zo kuramya no guhimbaza nkeka ko umwanya nuboneka na tumaze kubaka neza band tumaze kugira neza band tuzatubatumira turamye imana iyo sahi ni 10 rahagije yo kugira ijambo ryubaka abantu libahumuriza koko ribubaka bagasubira mu kazi bafite ako bafunguye mu gifu cy'umubiri ariko ni cy'umwuka yes agumugisha tatu ayikaza rero murakoze cyane nti yange kandi imana twemeje kongera kugushimira amahirwe nkaye duhereza mwami imana yo kugira ngo nkuko twabyize kuvejo bundi yuko umuntu yaremwe mu ishusho yawe ariko umurema umufitiye umugambi ntakuka umurema umufitiye intego umurema umufitiye gahunda y'icyo agomba kuzasohoza muri ubu buzima umuhereza impano y'igihugu mana kugira ngo ashobore kwagura za mpano zuba ku bugingo bwe zuba ku muryango we zubake komunote zubake igihugu zubake no hirya no hino ku isi mana kandi tubona yuko umuntu ntashobora kugera ku ntego y'Imana imufitiye ngo agere ku ndunduro yayo ashobore gusoza iby'Imana ishaka bishimisha umutima wayo keretse ari muri Kristo Yesu none Uwiteka Mana kongeye gushimira naka kanya n'uyu munsi kuduhaye kuba tukaba tugihumeka ejo twari hano ariko nta garanti twari dufite shimu uhabwe icyubahiro kugira ngo wongere duhereze amahirwe yo guhagarara ntacyo turusha abandi Mana ariko nk'uko ijambo rye rivuga ngo ntabwo wahamagaye abashoboye ahubwo washoboje abo wahamagaye komeza dushoboze uduhereze icyo tubwira imitima mwami y'abana baba bafite inyota n'inzara ni wewe wenyine wabagaburira dukoreshe rero izina rye rikomeze rihabwe icyubahiro mu bugingo bwacu no muri iki gihugu n'isi yose mu izina ry'Imana Data twese n'Umwana Mwuka Wera amen reka rero twongere dukomeze duse n'abakomereza twubakira ku itafari ryashinzwe ejo bundi n'ejo ndetse n'uyu munsi no muri iyi minsi igaye twaragije Uwiteka Imana akaba ariyo itujya imbere ngira ngo biba byiza ubundi mwarimu iyo agiye gutangira isomo rishya agerageza mu buryo burashe cyangwa mu nshamake kuvuga amasomo aba yaratanzwe ngira ngo umunsi wa mbere twumvise ko Imana yaremye umuntu kandi murema imufitiye intego ntakuka kandi y'umwihariko y'ubudasa nicyo gituma Eddy ubona umuntu umwe afite ibintu asa naho akunze cyane asa naho ashoboye cyane wamushyira hano ukabona ntabwo bimworoheye umuntu wese afite impano zidasanzwe nk'abari byo nitaro matiri Imana yaremeye mu muntu yaremeye mu ishusho yayo kugira ngo Imana ibikoreshe imugeze kuri ya ntego yamuremeye ikindi cya kabiri twavuze ngo umuntu Imana niyamuremye bimurekere iheru iheru mu kirere ahubwo yamuhaye impano y'igihugu kugira ngo ashobore kwiramirizamo ashobore kwishimishirizamo ashobore kwiyubahirizamo ashobore kwibyariramo ayigwiriremo ayororokeremo ayibyaze umusaruro nk'uko ijambo ry'Imana rivuga mu itangiriro Imana ibwira Adamu na Eva icya gatatu twabonye yuko umwana w'umuntu mu ntege nke ze mu bwenge bwe buke mu bushobozi buke muri byinshi atakuzuza ngo atungane wese Imana yabonye inzira gusa ishobora kumushoboza akagera ku butabera n'ubutungane n'ubukiranutsi bw'Imana ari ukujya mu nzira Imana yaduhaye icyo gitambo Yesu Kristo umunsi w'ejo twakomeje twubakira kuri ayo magambo n'isanganyamatsiko yacu ituri imbere ivuga ngo gukunda no gusengera igihugu cyangwa kunda kandi usengera igihugu
ejo twabonye mu magambo umunsi wa mbere twasomye mu magambo yo gutegeka kwa kabiri gice cy'umunani umunsi w'ejo twabonye amagambo twasomye yatwibutsaga yuko yari muri Nehemiya mu gitabo cya Nehemiya n'urugero nsenga Imana kugira ngo mbone ikiganiro cy'iki cyumweru cyubaka bisa nkaho ari intambwe ku yindi bisa nkaho ari ukubaka inzu uhereye ku rufatiro ikazagera hisakarwa no kugasongero Imana yanyeretse urugero rwitwa Nehemiya umugabo witwa Nehemiya umugabo witwa Nehemiya umugabo w'umukiranutsi yari umugabo wubahaga Imana yari umugabo w'umutegetsi w'umuyobozi ukomeye mu rwego rwo hejuru ibwami ishushani ariko yari n'umucakara yari mu gihugu cy'uburetwa ariko kuko yari ihembye Imana yarahambiriye impamba y'Imana nkuko twabonye urugero rwa Isaka nawe azerera ahunga inzara y'iwabo Imana ikamuhereza ubukire ikamuhereza guhinga agasarura ngo ibirenze inshuro ijana kugeza igihe Abafilisitiya n'umwami abarusha ubukire abuguherwe niho twabonye ko n'umuntu abinzerereza akayimunze akarusha n'abantu bo mu gihugu kumera neza kubera iki kuko afite Imana ya Aburahamu rero ejo twabonye Nehemiya nawe ko yari mu mwanya nk'uwo yari yambaye igikundiro cy'Imana yari umuziritsi wa vino y'umwami hanyuma ibintu bibiri twize icya mbere ni ukuvuga ngo Nehemiya yari umusenzi yasengeraga iki yumvise amakuru y'incamugongo y'igihugu cy'iwabo yuko amarembo y'i Yerusalemu yarahiye abatari baranyazwe ngo bajyanwe mu bunyagano n'uburetwa baratotejwe n'amahanga yari abazengurutse bari abanzi babo babuze amahoro amarembo y'i Yerusalemu yabarindaga yabaga umutekano yari yarahiye imibereho yabo yari imeze nabi yari iteye agahinda bituma Nehemiya ahaguruka arasenga asa naho yibagiwe yuko yari umuretwa wari umukozi w'umwami wagomba guhora anezerewe muri customer care ye ni ukujya muri Marioti ukajya muri mu mahoteli yacu ya five stars umuntu wakirwa n'umunezero cyane niyo customer care niko Nehemiya yagomba kugaragara imbere y'umwami ariko kubera agahinda kenshi kubera umubabaro kubera patriotisme y'igihugu cyawo kubera kubabara no gukandamizwa kw'abavandimwe be yabuze amahoro aje imbere y'umwami kumuzirikira vino yibagirwa yuko ari muri customer care agomba guhereza umwami customer care agomba kuza anezerewe nk'iri tarane yakarabagirana agahinda ko mu mutima gahita karamugaragaza bigara bivuga ngo Nehemiya yari mu mwanya wa risiki iteye ubwoba kuko umwami ntiyashoboraga hari gutandukanya n'aba Nehemiya yashobora kuba afite umugambi mubi mu mutima we akaba yamugirira nabi kuko umuntu wita ku gifu cy'umwami internal affairs of the king ni ikintu gikomeye cyane ugomba kuba uri umuntu wizewe cyane mu rwego rwo hejuru ariko Nehemiya kubera umutima wo gukunda igihugu cyabo kubera umutima wo gukunda Imana ya Aburahamu Isaka na Yakobo kubera umutima ukunze bene wabo no kubazirikana no kugira umutwaro ukomeye wo kugira ngo abasengere yahubwo asa n'uwibagiwe inshingano ahita ajya mu masengero yari umusenzi ariyiriza ararira imbere y'Imana arayitakambira ayisaba kubabarirwa ibyaha bene wabo bakoze mu izina ry'abana b'Isirayeli b'Abayuda hanyuma aza kuza imbere y'umwami ari muri iyi eta ifite agahinda kenshi twabonye yuko urugero Imana yampaye kwari umuntu waje akagura inzoka
z'ubusabwe bwinshi ariko bukiri buto bajye kubutunga bagera mu ndege ko yari yabushyize muri me bagage idafunze neza ugafunguka bugatangira guhungabanya imibereho nako abantu bari mu ndege ariko twabonye yuko umukomanda wo muri control tower yabwiye umupilote ati we komizamuke isomo twabonye nuko iyo dukomeje gutitiriza dusenga Imana dusengera igihugu dusengera umuryango nk'uko abivuga dusengera abacu barwaye bababaye dusengera abana bacu dutakambira leta yacu n'abayobozi bacu dutakambira uturere nk'uku tubona Satani udahwema kugira ngo ateze akarere k'ibiyaga bigari intambara iyo ukomeje usenga utitiriza nimbara ukagenda uzamuka altitude n'imbaraga z'abadayimoni barimbura bakiba bagasenya bagatikiza zicika imbaraga nk'uko turiya tuyoka twahise ama ubusabwe bwabo bucika amazi icya kabiri twize nuko ngo Nehemiya aje imbere y'umwami umwami amubaza igituma ababaye umwami ubwe wakabaye asa naho amucira witeka ahubwo amubera muganga ahubwo amubera amukora diagnostic ahubwo aramubwira ati Nehemiya ndabona ibyo urimo nuko umeze si bisanzwe ugomba kuba ufite agahinda mu mutima Nehemiya nibwo yugurutse imbere y'umwami yari yatinye cyane umwami amukoreye ku mantera atyo aravuga ati noneho ndapfuye ariko ngo kubera ikiganza cy'Uwiteka Imana kubera gusenga kubera uwo mwanya yamaze imbere y'Uwiteka Imana yari yakemuye ibibazo biri imbere iyo dusenze hari ibibazo bikemuka aho byakabaye twagahuye nabyo iyo dusenga umutima n'umutima n'ubugingo n'ubwenge n'imbaraga Imana ihita itera intambwe n'ibirometero bitabarika imbere ikagenda ikemura ibibazo twagahuye nabyo imiryango yacu yagahuye ibihugu byacu byagahuye nabyo ni ngombwa rero gukomeza kuzamura urwo rwego hanyuma ngo amubaje ati nkumarira iki Nehemiya yahise asenga Imana Imana imuhereza igitekerezo cyo kubwira umwana ati nyagasani aba mugireho ubuhake yohereza njye kubaka igihugu cyacu muri make iyo usenze Imana iguhereza vizio nidusengera igihugu niho uzajya ubona Imana iyobora abayobozi bacu ikabaha ubwenge vizio 2020 tuvuyemo buriya ntugiye n'ubwenge bw'abantu gusa buba buri mu bwenge bw'Imana kuko abera barasenze bitangiye igihugu bagikunze baragisengera na ambasaderi b'Imana yo mu ijuru mu isi no mu bihugu byabo tujye dukomeza duhaguruke kandi tutarambirwa duhozeho tugira amakesha tugire kwibature tugira ya saa sita tugira yo kumugoroba tugira y'umurwi iwacu amasengesho n'imbaraga zimenagura ubusabwe n'ubutwa n'imbaraga n'uburuzi bwa Satani n'ubukana bwinshi buba bublotse inzira zose burakubita bugakura mu nzira ndabivuga yuko nanjye ndi umwe mu bahamya b'imbaraga zo gusenga nabibonye mu bugingo bwanjye kugeza n'uyu munsi naba ndaho ndi naba hari ibyo Imana inkoreye nuko nakomeje mfata umwanya wo gusenga kandi nkakangurira abandi nk'umuyobozi birumvikana nk'umubyeyi wa benshi Imana ihereza Nehemiya icyerekezo cyaho ajyana abantu uyu munsi ndashaka kuvuga ku bintu nka bibiri nabyo nihuse masaha mfite mu mwanya mfite dushingira nyine kuri aya magambo twubakiraho reka nongere se nubakira ku byejo twagarukiye ku gice cya kabiri cya Nehemiya umurongo wa gatanu ubureka ntangiye ku murongo wa gatandatu tuvuga ngo umwami yari yicaranye n'umwamikazi arambaza ati urugendo rwawe ruzaba urw'iminsi ingahe kandi uzagaruka ryari nuko umwami yemera ko ngenda dusezerana igihe kandi saba umwami nti umwami niyemera bampa inzandiko zo gushyira ibisonga bye byo hakurya y'uruzi ngo bampa inzira ngere i Buyuda bampe n'urwandiko rwo gushyira Asafu umurinzi w'ikibira cy'umwami kugira ngo ampe ibiti byo kubazamo ibikingi by'amarembo
y'umunara w'inzu kandi n'iby'inkike z'umurwa n'iby'inzu nzabamo umwami arabinyemerera abitewe n'ukuboko kwiza kw'Imana yanjye kwari kundiho murongo wa 9 umutwe uravuga ngo Nehemiya ajya kureba inkike zasenyutse maze ndagiye nasanga ibisonga byo hakurya y'uruzi mbaha inzandiko z'umwami kandi umwami yari yantumanye n'abatware b'ingabo n'abagendera ku mafarashi bukesana barati w'umuhoroni na tobi umugaragu w'umwamoni babyumvise birabababaza cyane yuko haje umuntu wazanywe no gushakira abisirayeli byiza nuko ngeze Yerusalemu marayo gatatu ninjoro mbyukana n'abantu bake kandi sinagize umuntu mbwira icy'Imana yanjye yashyize ku mutima ngo ngikorere Yerusalemu kandi nta farashi twajyanye kiretse yari impetse nuko iryo joro gasohokanyura mu irembo rijya ku gikombe nkomeza inzira y'iriba ry'ikiyoka no ku marembo rinyuzwamo imyanda nitegereza inkike z'i Yerusalemu zasenyutse n'amarembo yabo yahiye maze njya ku irembo ry'isoko ku kidendezi cy'umwami ariko ntihaboneka inzira y'ifarashi imetse iryo joro nzamuka iruhande rw'akagezi nitegereza inkike mera ko ndahindukiranyura mu irembo rijya ku gikombe nuko ndagaruka ariko abatware ntibamenya iyo nagiye cyangwa icyo nakoze ndetse sinari nabwiye abayuda cyangwa abatambyi n'abanyacyubahiro n'abatware haba n'abandi bakoraga imirimo nk'akeneza ijambo ry'Imana ya muri ayo magambo twubakiyeho twongeye kubakiraho dutera intambwe y'urugendo rwa Nehemiya harimo ibintu nka bibiri cyangwa bitatu bigufi ngiye kongera kubakira ku byo Imana yagitwereke duhishurira icya mbere Nehemiya turabona yuko amaze kubona vision icyerekezo nanjye ngeze ibutare nsanga ibintu byarazambye ibibazo ari ibibazo nafashe nk'icyumweru cyo gusenga Imana niyiriza nsaba Imana icyerekezo yego maze ngeze ku munsi wa gatatu nibwo Imana yampaye amagambo ngo genda ngo nguhaye yuko iyi diyoseze izahinduka bushya nguhaye yuko iyi diyoseze iziyunga nanjye kandi abantu bwabo bakiyunga amen genda ubabwire yuko Imana igiye guhindura igakuraho ikarwanya ubukene bw'imibereho ndetse n'ingo z'abanyarwanda bari batuye ibutari cyangwa se muri diyosezi muri make icyerekezo kiba diyosezi ihindutse yiyunze n'Imana n'abantu bwabo diyosezi iteye imbere indiyosezi transforme harmonize et prospere amen rero Nehemiya senzi Imana yari afite icyerekezo yari azi icyo agomba gukora ko muri make vision iyo ikubiye mu magambo make Imana yamuhaye ni Yerusalemu ivuguruwe yubatswe y'amarembo n'inkuta zabyo zihagaze so ngo noneho agiye kugenda ngo umwami yahise amubaza ibibazo nk'uko twabibonye muri Bibiliya ariko isomo ritoya hano nakuyemo nuko Nehemiya amaze gusenga amaze kubona icyerekezo vision na mission ubu yari akeneye strategy yego strategy iyo kugira ngo ashobore kuyigeraho nuko yari akeneye ibikoresho cyangwa se resources icyo twita resource mobilization Nehemiya yahise asaba umwami urwandiko cyangwa se ni nka immigration urwandiko rw'inzira asaba inzandiko zo kugira ngo abatware n'ibisonga by'umwami bizamuhereza inzira bimuhe umutekano icyo ni icya mbere icya kabiri yasabye muri resource mobilization kuko kugira ngo igihugu cyubakwe nuko gisengerwa kikagira icyerekezo aho kijya u Rwanda rufite vision 2050 nyuma ya 2020 kandi twageze kuri byinshi turashima Imana hari n'ibindi byaturutse muri ONU nk'icyo bita strategic goals nazo u Rwanda rwashoboye kugira kuri nyinshi n'izari zitwaga millennium goals
irwanda rwashubiye kwesa imihigo myinshi no kugera kuri byinshi ariko noneho igihugu gisengewe kikagira kikagira vision n'icyerekezo kiba gikeneye ikoresha yego Nehemia rero amaze gusaba inzandiko z'inzira cyangwa se ni nka passeport niko twabyita arongera asaba urwandiko rwo guhereza safu kugira ngo amushoboze kubona ibikoresho cyangwa se ibiti byo gukuramo inkingi zo kubaka yego haleluya amen so uretse no kugwego rw'igihugu aho bita macro economic level iyo dusengera igihugu tugomba gusengera n'icyerekezo cy'igihugu tugomba gusengera n'Imana gutanga amasoko kugira ngo igihugu gishobore kubona ibikibeshaho bibeshaho leta ikayigashobora gukora bibeshaho abasirikare bacu bagashobora gucunga umutekano bibeshaho abapolisi bacu bibeshaho abayobozi bibanze kuva hejuru muri cabinet kugera hasi bibeshaho abaturage bizana mituweli dosante abantu bakabona uko bivuze bizana universal primary na secondary education nkuko Imana yagishoboza abayobozi ba izo resource izo mbaraga turazikeneye ku rwego ruri macro economic level ariko no ku rwego rw'umuryango yego dukeneye gusengera umuryango kugira ngo ubeho neza ube utekanye munuza mu mvugo ngira ngo yinuza ya national transformation initiative vezi ya mbere bavuga mu muryango utekanye kandi ushoboye n'imiryango dukwiye kuyisengera ikagira igikundiro cy'Imana ikagira uburinzi bw'Imana ikagira n'ibisho n'imibereho myiza yego haleluya amen rero abakristo ntitukajye mu gusenga gusa ngo twumve ko twasengera igihugu igihugu kigizwe n'umuryango umuryango igize communauté communauté zigize société zitegize igihugu n'ibihugu ni ngombwa gusenga kandi tukaba precise kubera iki buriya nge nize mu byo nize ntarajya mu byitorero cyane nari narize ibintu bya development ibintu by'imishinga mu mishinga bavuga ngo nujya kwerabura objective cyangwa se intego ibiri smart ibiri specific ibiri measurable ibiri attainable ibiri realistic ibiri time bound okay bikwiye kuba smart umwami yaramubajije ati uke bizagufata iminsi ingahe uzagaruka ryari very specific timeline time bound kandi bahise bemeranya icyo gihe noneho na Nehemia aramubwiye ati nkeneye ibiti byo kubaka amarembo y'iminara nayo inzu yawe very specific yes nidusenga ndabakangurira abakristo batwumviriza n'abatuye u Rwanda rwacu nidusenga Imana ntitugasenga ibintu bidasobanutse kuko iyo Imana uyibwiye ibintu biri vague bitari clear ibyo bidosiye bigira uruhande nujya kurira ngo Imana yari yagushuje Imana yari izatwaza iti wazabye iki saba ibintu biri smart attainable realiste time bound icya kabiri Nehemia yakoze ikitwa elaboration de projet yakoze ikitwa needs assessment yakoze ikitwa analyse de la situation babare vanga indirimbo kuko yaragiye yageze i Yerusalemu aragenda akora icyo bita needs assessment aragenda akora icyo bita nka maneko aragenda amenya degree cyangwa se ikibazo ubugari n'uburemere bw'ikibazo azenguruka urukuta n'intuza n'inkingi z'i Yerusalemu n'inkike areba amarembo kandi umuyobozi agira ibanga wabonye ko yavuze ko yagiye n'abatware n'abatambyi n'abanyacyubahiro abenshi ntiyanababwira agenda wenyine hari amabanga umuyobozi agomba kuzigama we n'Imana ye nta kundi ibintu byose wajya ubishyira hanze ngo ushobore gukora rero ibintu tubonye uyu munsi nka bibiri cyangwa bitatu icya mbere vision irasobanutse icya kabiri resource mobilization icya gatatu needs assessment icya kane bikwiye gukorwa mu buryo buri smart kandi iyo dushojwe n'Imana tubigeraho nta ibintu byo kuba ufite Imana ugakoresha ubwenge
ukabikora ubikunze n'umutima wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge n'imbaraga ntibigira uko bisa Imana ihereza umugisha. Amen. Mu byo nakubwira mu kantu gato gusa mu buhamya buto yuko mu bintu byafashije kwabaga gusenga nka nkegeranya abantu b'Imana tugasenga twabyuka tukajya gucapa akazi kandi tugapanga ibintu mu buryo buri simati butavangavanze butarimo kezi abantu ngo Imana yakora Imana ntikora mu kavuyo Imana ni simati n'umwuka wera akora simati natwe nibyo dukwiye gukurikiza mu rugero rwiza Imana ibamera umugisha mu izina ry'Imana Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera amahoro yayo ntakave ku gihugu cyacu abayobozi bacu ndetse n'imiryango ituye iki gihugu n'uturere n'isi yose amina amina Yesu ahabwa icyubahiro cyane abakristo tugomba gukora ibintu biri smart cyane smart ibintu byiza cyane reka mbabwire yuko maze iminsi nzunguruka ngira ngo baririmbye murabizi amakorali maze iminsi nzunguruka nkavano nkajya mu ntara nkazunguruka intara ndi kubigisha indangagaciro 10 za Dawidi yarafite mu bintu yakundaga cyane bibiri natwereka rwose maze iminsi nagiye Nyamasheke ndababwira baririmbye harimo gukunda igihugu kugisengera kugikorera ikindi kandi Dawidi yari inyangamugayo ni ibintu byinshi cyane byarangaga Dawidi ubwo rero reka nongere mbwire ubushize nanone navuye Nyamasheke njya Ngoma muri gahunda yitwa Ngoma Shima Imana twagize ibihe byiza Imana ikorera itangaza ubwo rero mwebwe mwese twari kumwe Ngoma reka mbabwire yuko hari abantu benshi bagiye batusaba kujya ngo tubavugire bakeneye mituweli mu karere ka Ngoma ariko ntabwo rero dukora mu kavuyo nk'uko Bishop abivuze ngira ngo warubizi none tuzakora ibintu biri smart mpamagara vice mayor hano atubwire ni bangahe bakeneye mituweli mu baturage bafite hariya badafite ubushobozi kuwambera zabari hano azabari hano atubwire noneho abakozi b'Imana hariya dutegura igiterane hariya ni dutegura igiterane dufasha abo bantu uko nicyo itorero nicyo tubereyeho so nkunda kuba ngo ni icyo abantu bazaje bashaka Imana no gucyaruka kwayo ngo nibwo ibindi byose bazaje exact ni ibitunzi kabisa Yesu rero akomeza abaho umugisha abagire neza ubwo rero tuzongera ku munsi w'ejo njye ni Eddy KAMOSO ni Izuba TV Bishop nakoze cyane Imana ibahe umugisha amen nakoze namwe amen bye bye